Iyi rero ikorwa gute? Niba koko dushaka kureba imirenge igiye igize buri ntara, ni ukuvuga ngo uko ino fayili iteye biragaragara yuko intara iza hano tugahita dushyiraho uturere twose tuyigize na buri karere tukagaha imirenge, ni ukuvuga ngo iyi mirenge yose iri hano igiye ifite intara irimo hano. Nitujya no gushaka kumenya umubare w'imirenge turabara n'ubundi umubare w'iri zina ryagiye rigaruka kugira ngo tubashe kumenya umubare w'imirenge, kuko iri zina rigaruka inshuro iyi mirenge nayo ibayemo myinshi. Niba imirenge ari 10 iri zina riraza kugaruka inshuro 10. Urabigenza gute? Urandika COUNTIF, barakubwira gushyiraho range, ushatse wakanda hano mu buryo bwo kwihuta ugakanda shift na control n'akamenyetso ko kumanuka igahita iselectiona ibintu byose biri munsi aho ngaho. Upfa kuba hatarimo cell irimo ubusa, tuzabireba. Ugashyiraho akakitso criteria, wenda dusubiye hejuru, hano hejuru handitse Eastern Province, hano hejuru hano handitse Eastern Province, byadusaba kwandika Eastern Province kugira ngo tuze tubona ko Eastern Province ifite imirenge 95. Ariko rero kandi ibi ngibi gutya ntitwabivamo, niyo mpamvu twagiye tubyandika hano, kuko uramutse ugize ikibazo nibura ugasimbuka inyuguti imwe hano, izakubwira yuko harimo imirenge 0, nawe wakwitegereza ukabona se kutarimo imirenge 0 kandi nyibona hano. Ibyiza rero ni uko abantu bamenyera gukoresha cell reference. Aha nigeze kubabwira cyangwa se nigeze kubereka igihe twigaga data validation list, ahantu harimo utuntu tw'udusinye tw'utudolari. Ese turiya dusinye tumaze iki? Hano tugiye kudukenera. Nimanura hano amanura gutya, mu by'ukuri twabonye ko dufite imirenge ingahe? Twabonye ko dufite, turebye hano hanze control shift na kakamenyetso ko kumanura, dufite imirenge 416. Ushaka gusubira hariya hejuru naho wakanda control ukakanda na kariya kamenyetso ko kuzamura. Urabona ko nashyize hano na kariya kamenyetso ko kuzamura ko kuri keyboard utugera hejuru, cyangwa se niba uri epfo iyi ngiyi ugakanda kuri control na home uhita usubira hejuru. Reka turebe noneho, ese iyi formule yacu imirenge duhaye ni ingahe? Ni 416. None se turamutse tubigize gutya, urugero tukabigira wenda tugasotinga kuri alphabet hano ku mirenge, bigenze gute se? Bibaye 412, ikibazo kivutse ni ikihe? Wenda dusotinge na hano turebe, bibaye 416. Ibi ngibi byo nibyo. Hanyuma se hano ikibazo cyavutse cyari ikihe? Hano noneho bibaye 414. Ubwo ikibazo ni ikihe? Ikibazo kiri muri no formule dufitemo hano, hari ibintu iri kuduha bitari byo. Okay, reka turebe cyaba ari ikihe se? Ubundi se ya range ingana gute? Ihera kuri A2 ikageza kuri A417. Hano se, hano ni ukuvuga ngo ihera kuri A3 ikageza kuri A418. Nibyo? Hano naho yimutse iri guhera kuri A4 ikageza kuri A419. No hepfo naho yagiye yimukaho kamwe kamwe. Iki rero ni ikibazo gikomeye. None se twagikosora gute? Dukeneye kubwira ino formule tukayiha itegeko, tugashyiraho akagufuri ahantu hamwe na hamwe tudashaka yuko hahinduka. Ni ukuvuga ngo gute? Turashyira akagufuri hano kuri ro no kuri korone ku buryo zidashobora no guhinduka. Nkwereke urugero. Nimbijyana gutya, na hano naho iri buze kuza kwimuka korone. Urabona ko yatangiye kureba muri korone ya B, ntacyo iri busangemo.
ni irihe tegeko se dushobora kuyiha kugira ngo iyi range ya mbere twaselectionnye abe ariyo ikomeza kureba aho twajya hose? Birasaba yuko tubanza tugafunga, tugashyira akagufuri hano, ka kadolari niko gakora nk'ingufuri hano. Reka dufunge iyi A se ni iki? Ni korone. Ni ukuvuga ngo ikijyanye na korone turagifunze, ariko tugifunze duhereye aho dutangiriye. Reka twongere dufunge n'ino A. Urwo ni urugero rwa mbere. Ni ukuvuga ngo nitubigenza gutya, ikindi kibazo ni iki ngiki. Reba hano, aho kugira ngo yirebere kuri iyi ngiyi twari twayibwiye, nanone yimutse. Na hano reka tugafunge kano gakorone. Ni ukuvuga ngo iki? Hano tugiye kubivuga muri definisiyo igaragara. Ni ukuvuga ngo igifunzwe hano ni korone. Nitwimura korone nta kiri buhinduke. Ariko nitumanuka, n'ubundi biri buhinduke. Urugero, nitwimura korone nta gihinduka, kuko urabona ko korone zirafunze. Ariko se nitumanuka biragenda gute? Nitumanuka birakomeza ari bya bindi. Dukeneye iki se? Dukeneye ko tugomba gufunga na ro, kuko urabona ko na ro nazo ziri gukomeza zihinduka. Tubibwirwa n'iki? Ro ni imibare. Urabona ko hano yatangiye guhera kuri 3 birageza kuri 418 gutyo. Reka rero na hano dufunge na ro. Ro twazifunze, nibyo? Yego. Ko zitagiyemo? Oya, zirimo, ahubwo twazifungiye hariya hejuru. Niba ro tuzifunze, sinzi niba mwabyitegereje neza, ingufuri tuyishyira mbere y'icyo tugiye gufunga. Niba tugomba gufunga korone, ubwo turazifunga. Turabanza dufunge korone. Niba tugiye gufunga ro, ni ikibanziriza ro. Ni ikibanziriza cyangwa se umubare. Nitumanuka gutya, birahita duha imibare ya nyayo. Ni ukuvuga ngo ibi ngibi ni byo. Hanyuma rero, ikindi kibazo dushobora kwibaza, twibeshye tugafunga na ro hano byagenda gute? Nidufunga na ro hariya biragenda gute kugira ngo ubone uburyo ingufuri ikora? Ni ukuvuga ngo twayitegetse ngo kuri range ufunge ro na korone, ariko no kuri criteria ufunge ro na korone. Ni ukuvuga ngo ukomeze urebe hehe? Hano. Reka tumanuke turebe, twinjiremo muri formule, ukomeze urebe hano. Wabibonye iki ingufuri ikora? Ni ukuvuga ngo dukeneye iki? Dukeneye yuko dukuraho ino ngufuri yo kuri ro, kuko ro zo turifuza yuko zikomeza guhinduka. Reka twihe urundi rugero. Bibaye ngombwa yuko intara zo ziza kuza kuba zitambitse hano hejuru, hanyuma umubare w'imirenge ukaza kuza kuba uri hano. Turabigenza gute? Turandika COUNTIF, bari kutubaza range, ubwo ni uguhera hano kugeza hano hepfo. Reka mbahereza akandi gashortcut ko kugira ngo ushyiremo twa tugufuri. Ukanda F4 kuri keyboard yawe. Hari abandi bizasaba kubanza gukanda kuri FN kugira ngo babashe gukanda kuri F4, ariko ngewe F4 irahagije. Urabona ko iyi si ifunga aho dusoreza, ariko ntifunze aho dutangirira. Reka naho mafunge F4, hanyuma nshyireho criteria. Criteria ni hano hejuru. Ni ukuvuga ngo niyo criteria ya mbere. Nitudafunga gutya imibare niyo, nidukora ikosa ryo kumanura se biragenda gute? Biraza kuza kumpa 0. Kubera iki mpaye 0 se? Ni uko yageze hano ikahita yimura ro ikajya kureba hano kuri J kabiri, kandi ntacyo yasangamo. Bino tubisibe, ikosa muraribona. Nidutambika biba byiza kwimenyereza gushyiramo turiya tugufuri.
ubu ngubwo nidutambika ntacyo biri bube kubera yuko turi kwimura amakorone, ntacyo biri bube, biraza kuza gutanga igisubizo kizima, ariko ndabasaba kwimenyereza gukoresha kano kagufuri, kadukoreshe F4 yacu. Urabona ko iyo ukanzeho rimwe ishyiraho utugufuri hose, wakongera ugakanda kuri F4 yafunze iki? Yafunze ro, nibyo? Yego, kuko ingufuri iri kubanziriza umubare, ni ukuvuga ngo yafunze ro, kandi natwe icyo dushaka ni iki? Ni uko ifunga ro, kuko ntabwo dushaka ko ifunga ro na koramwe cyangwa se ngo ifunge korone gusa. Ugakanda kuri enter, ni ukuvuga ngo niyo wamanuka izakomeza iguha bya bindi, kuko ro zirafunze, iracyareba aha, ibyo kumanuka ntibiyireba. Tubonye impamvu ya ka kagufuri cyangwa se akadorari. Dukurikizeho ka kamenyetso k'agasitari cyangwa se akamenyetso k'akanyenyeri. Hari ibibazo bikurikira: urashaka ko ikubarira amazina y'abantu cyangwa se umubare w'abantu batangizwa n'iyihe nyuguti? Batangizwa na kaye. Icyo ni icya mbere, turashaka ko bijya hano. Ni ukuvuga ngo urayibwira ngo iki? Uravuga ngo COUNTIF, ushyireho renji ushaka kubirebamo, ushyireho akavirigire cyangwa se akitso, uyihereze kondisiyo. Tugiye kureba uko akanyenyeri gakora. Ni ukuvuga ngo kondisiyo ya mbere ni kaye ushyizeho kano kanyenyeri. Bivuze iki? Kano kanyenyeri karasimbura izindi karagitazi zose cyangwa se izindi nyuguti zose ziri bukurikireho. Ni ukuvuga ngo ni nko kuyibwira ngo wowe reba ibitangizwa na kaye. Urabona ko nakubwiye ngo ibikurikiraho byo ubyirengagize, hanyuma ugafunga ugakanda kuri enter. Ni ukuvuga ngo ni 4 batangizwa na kaye. Mu Rwanda dukunze kwita amazina avuga Imana. Turashaka kumenya ni bande bafite, ubundi mu Kinyarwanda kera twabyitaga igicumbi, bafite amazina afite igicumbi cya Mana. N'ubundi turakoresha ka kanyenyeri kacu, si ngombwa yuko dusiba ibintu byose kuko renji yo ni imwe, ariko kondisiyo ni iyi ngiyi. Ni ukuvuga ngo hari ibindi byabanje, niyo mpamvu ugiye gushyiraho akanyenyeri, hanyuma bigaherwa na Mana, akanda enter. Ni ukuvuga ngo harimo abantu 3 baherwa na Mana. Abo bantu ni abahe? Ni uyu, n'uyu, n'uyu. Okay, twarebye tuyihaye kondisiyo y'inyuguti zitangira, tureba tuyihaye kondisiyo y'inyuguti zisoza. Tugiye kureba tutitaye kumenya ngo inyuguti iri hehe, ukaba uzi yuko mu izina ry'umuntu uko biri kose harimo ga. Turabireba gute? Urandika equal sign COUNTIF, range ni iyi ngiyi, ugashyiraho akitso, ugashyiraho kondisiyo, nibura hari akanyenyeri, hari ga, kuko ntituzi niba iri butangire cyangwa se ga iri busoze cyangwa se irimo hagati, niyo mpamvu dushyizeho akanyenyeri kabanza ndetse n'agasoza, ntituzi aho iri. Ugafunga paranteze, abo bantu ni 6. Hari uyu ga ngiyi mo hano, hari uyu ga ngiyi, kananga ga ngiyi, gashumba ga ngiyi iratangira, muganga irimo hagati, mugabe irimo hagati. Aba ngaba niba ubireba neza hano hasi ni 6.